Abanyarwanda 116 babaga mu mashyamba ari mu burasirazuba bwa Kongo batahutse binjira mu Rwanda banyuze ku mupaka munini uhuza umujyi wa Rubavu na Goma, bakirwa rero na Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi. Abatashye kandi bakaba bavuga ko kutagira amakuru ku Rwanda ari imwe mu mpamvu yatumye batinda gutaha. Freddy Ruterana yari ahatubereye. Navuye mu Rwanda bambetse, nari mfite imyaka. Abatashye ni Abanyarwanda bahunze mu mwaka w'1994, bagenda bakiri bato bajyanye n'ababyeyi babo. Aba babaga mu mashyamba yo mu bice by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aba Banyarwanda biganjemo abagore n'abana bamaze kugera mu Rwanda, bamwe muri bo bavuze ko icyabatindije bigera n'aho kumara imyaka 31 batarataha ari uko nta makuru y'ukuri bari bafite ku Rwanda. Batubwiraga ngo guhita hano ngo birakaze, ngo birakaze. Buriya bamwe babaga banafite ubwoba, tubazi wenda ngo baragera hano nabo basubizeyo. Indi mpamvu bagaragaza itumye bataha ni imibereho bari barimo bari muri ayo mashyamba. Twaryaga dutesetse, tukamaze twajya guheka imitwaro tukabona kurya, niho twabonye ewana cyangwa no gutaha iwacu. Kugira ngo nze, najyaga ndumva kuri radiyo ati uwitwa Umunyarwanda uwo ari we wese atahe mu Rwanda, ni amahoro. Aba Banyarwanda bahise bakirwa na Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi, MINEMA, ubundi bajyanwa gucumbikirwa mu nkambi y'agateganyo ya Kijote iri mu karere ka Nyabihu. Umuyobozi w'inkambi y'agateganyo ya Kijote, Barengayabo Ramazan, yavuze ko gutahuka kw'aba Banyarwanda ntaho bihuriye n'iyi ntambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bari barasabye gutaha mbere. Mbere yuko batangira, mbere yuko haba imirwano hano hirya, bano baturage bano batashye bagombaga kuza ku itariki 27 kwa mbere cyumweru cyashize, nibwo amasasu yatangiye kuvuga hano hakurya. Tuje kubakira ntibyakunda, birasubikwa kugeza ku munsi w'ejo tariki 5, nabwo ntabwo bashoboye. Tariki 5 ntabwo byakunze. Uyu munsi rero nibwo twaje kubakira none tariki 7. Aba Banyarwanda batahutse mu gihe bacumbikiwe by'agateganyo mu nkambi ya Kijote bagiye gusuzumwa, bagaragaze aho imiryango yabo iri, bazafashwe gusubizwa mu buzima busanzwe. Fred Ruterana mu karere ka Rubavu.